Umva mukema tumaze kumenyana. Mhm. Kumureba. Mhm. Amuha amafaranga make. Ubundi akirukana arunzu. Akayivamo. Akayivamo. Arunzu nagenda akabastiragoringa mu muhanda. Ntagaza none umwanya kwiruka mu byari bumbara kudufugisha. Umva. Umva. None ubwo bizaba ngombwa ko nyine atuza. Ibyo bintu byaba ari sawa. Byaba ari sawa kuko ni umumeze nkamureka kuriya arakomeza idegembye igirwa yirukanka ahantu hose barajya kutuye. Umva uzu ubwenge kabisa. Uzu ubwenge icyo gitekerezo ni nyamibwa. Tendemo nimero. Kuramo imibare ingahe kuramo imibare ibiri ushyiremo itatu. Kamuremo izi gatatebyiri. Yego. Hanyuma bigerekane gatanu. Tracy, reba hano. Ibi bintu ni ibiki? Hanyuma ko warungira ukagisa uri kumbaza ngo ni ibiki nsanzwe z'ibyo muganira? Oya, njye ndashaka unsubize kandi umbwize ukuri. Ibi bintu ndi kugukeka mani. Nta bintu utanyekamo, ibintu byose uranyeka. None se reka nkubaze ikibazo. Uko wari usanzwe ujya kwishyura inzu kuki utagiye kwishyura ubundi? Kwishyura ubundi. So nyuma y'uko ukumfata uracyategeka njye kukwishyura. Nzi ko wabasha kubyikorera. Goodness. Ubu no nuko ngomba gusoka mu nzu, right? Shaka amafaranga wishyura inzu. Ariko se gihari ibintu numva. Eh? Ntabwo nibaza abantu ukuntu bakora kutuvura nkatura ku buryo tudatanga ibintu bizima. Shyira ikibira bintu ntabwo nanyuzwe pe. Niba utunjyana ku dispensary nkabura budafite ibikoresho. Cyameze siko bampimye bagasanga nta kintu. Mose birabisubizo n'ibizima. Eh? Burabire bintu wowe urabyizeye ko ari bizima? Ndabyizeye rwose ko nta kintu. Niba ari hari wivuriza rwose hari ya ni bya bindi bavuga nibwa buvura bavuga bw'Rwanda gaswe. Eh? Ubwo wasanga aguhaye igisubizo rero mutashaka kureba cyangwa kuko. Oya. Sinibyo ngibyo. Ni gute abantu nk'abariya ibimenyetso byose ufite biragaragara. Ko muskwanza kabasireye burundu we. Oh. Tracy Sherry. Shu. Tracy. Sherry Mistress. Are you okay? Mavi. Byagenze ute se nuko mufite akanyamuneza? Reka ndagukunda. Ntabwo bizi. Nifuje kugira ngo uyu munsi rero. Bebe, Darcy? Uyu munsi wemerewe gufata umwana. Eh, bigaragaza ko utwite. Bavuga ko abagore batwite bagira isereri bakagwa cyangwa bikagenda ukundi. Icya mbere cy'ikimenyetso cy'isereri ni icya mbere cy'uko utwite. Si cyo cya mbere. Ntubuze ibyo kurya, ntubuze imbuto rwagira isereri yitewe n'iki. Ariko ubundi reka wa muganizi ko mama wawe ya ngira ibyo musobanu uzagenda nsobanurire kuko gye ntago ndi kubyumva. Babe, it's a baby. Ndiye ukuntu ariko ari kugusekera. Ako Sherry uri kureba ukuntu two turi famiye nziza. Waha no guhepena. Okay. Okay.
utuana dukomba ntare bimwe mwe Tracy urabona ukuntu turi famiye nziza cyewe mugore wanje umwana wacu cyese nungo atari umwana wacu mu buryo buri bw'amaraso biologically ariko umwana wacu pe tureba ukuntu umufasha akumufate neza ntabwo ari gutyo bafata umwana ugira gutyo just like that eh nureba umuntu mwaza gahita dufotora gutya rewe ukuntu agira mu gituza cyawe akitonda Se cu tăi cu gira ce nu vuca. Mugici. Gine are ce nașa ca usă. Mare imbezit cu osă. Ha, cine se agutu mânză nu mânză? Cu ala ora mâni, obu mâma e cu ala cu aici ușa agusă, bachiri, bachiri, bachiri. Acum sunt zi mamă, tăp ce om. De ca mama gare nu. Go? Ce mă nică mama gare, e ce vă zucea ne tu acasă? E da mama e. Erratic, The telephone number you dialed is not available. Ngira icyo ushaka kunsa uko numvishye ko ibyo byose uri muri koreshwa byo kuzunyihamagarifwa sherif shumavi ari cyo ushaka vuga icyo ushaka gusaba nyine cyo se nyine nashaka gusaba kugira ngo byibuze wongere gishyire inzu Arimbizi nta kintu ntago waza nta kintu uje kusaba. Urashaka kunyonya nyakwishyuriza. Niyo wawe. Seriously? Nyine ni wawe umwe ameza 3 wenda byuze nanjye nashaka ngiye ameza. Wow. Ameza 3 gunanga ngira munyi muri make amafaranga ushaka nangahe? Yego. Mana ora bizi kinzu nyishyimbe. Urashaka bwo 200,000 na 40 gutyo. Anita bira byangaragarizaga ko rwose twite. Eh? Nari nishimye mvugana ruguru batengiza amahirwe ndasubijwe none ndumva shaka kuganira na mama nkabwira nese mama gutya na gutya bimenyetse binibi. Eh? None se ngaso. Se impamvu cyaje twabivuganyeho mukira ko nashaka kwazaza nakize ariko sinzi impamvu urushaka kwaza cyane. Ariko se nubundi kutarwaye cyane n'ubundi waretse akaza. Nubundi ntabwo urwaye cyane ntabwo ikibazo bita kigize cyane ndumva je nta kibazo kiri ku bundi. Se nubundi bitinye gisereri. Mangire ngiregeza ariko iyo seri niyo mpamvu giye nshaka ko tujye ejo tuzajya kubita rubizima bisobanutse. Ki cyane kuko giye bibura butaru bwa ntuza. Oya nagwaje nanyuzwe ashaka kuzajya ku bitaro bizima hahandi bazapa ibintu byose bakandebera ku mugora twite Hevrich Hevrich kiza cyawe Ndwe singende umugabo wawe kandi amafaranga ufite nayange nuko nge nakubwiye ngo niba araya wagende yatore siko nakubwiye Kahugize ukore tebyo Urashaka ngiyewe twese ngo amafaranga so ubu ngubi yabandi muri gereza kuri ko yakande sibyo byo mu gigereza ubikwira. Hehe. Wagiye kundega muri ripo, right? Ngiye nago nakureze. Wagiye uvuga ko usheka nde? Twese. So urumva urumva atari nge watanze nk'umunyarwanda. Ni suspect nago biba bivuze ko icyaki muhamba. Muri make warifashe wowe. Uramfata tujya kunanga nk'umuntu ukeka. Nara gusobanura uko byagenze ko. Bivuze mu kizere cyarashize. Niba tutizerana, wowe turabana mu ruhe. Twese ngiye nuko ari wowe nasikiye umwana. Tureke ibyo arno ntega matwe ubyumve neza. Ubyumve neza niba utanumva usome iminwa yanjye kugenda ngiye kugukomesha ngukomeshe nkumvisha ukwisimera ayo mama naho ibyo byo kuza unyibwirije iyo uza kumfata nk'umugore ntabwo ari kujya kundeka so niwongeye kuma abana bawe naramugusabye uramunyima so guma umwana wawe
ma koko eh ugahamagara umugabo wanje koko ariko se ko ntarimo kukumva neza uri muranomanye cyumano ariko se mama ejo ndi sinakoheje amafaranga bashe kuyanyereka uvuze iki kuno kurimo kuntonga ako nge sinumva ikintu gishaka kukuza rina urashaka kuza gukora iki koko eh bemese mwana kuba ukubunganya gutyo nuko nahamagaye umugabo wawe nuko na namubwiye ko nenda kuzaho nicyo umwikirimo kunanganyiriza koko nise kucyo hahamagara ubati koko eh ntakungiye cyakuza kakanya ndashaka kuza byibuze ashize ukwezi umva se tuza kubwira ikibazo ntago uri kunyumva urashaka kuza niba unza nibiki simbizi naramuhamagaye saha nayi nakubuze ndamuhamagara saka kukubwira ko yewe udutona twareze ndenda kuza hakuza niwe dushimbo rekana nibyo ngibyo rekana nibyo ngibyo umva yewe umva uziko nayanye nemera byaye nakuzanira mata kumba ibyo byose ntago mbikeneye akakanya hari ikibazo ndimo ndashaka ko kibanze gukemuka ibyo by'amata nibiki ntago mbishaka akakanya byihorere byibuze nyuma y'ukwezi nzakubwira ariko se ikibazo nimo kudyo akwanga nibishimbo mwana kandi ko ndi wakundaga gatonore oyi ibyo byihorere byihorere reka mucyaro bireze eh nose nubone ndu hakanira no mukupa akosheri bo ntago bize abantu bo mucyaro giye baranyobiye umukobwa twiganye primaire kuba yarumvise ko ntuye Kigali urashaka kuza kuba hano da nkuhamushakira za akazi niba ngenda ngira abana akazi simbizi ubu rera ziko nakize mba mu mayitaje kubera ngo ntuye Kigali gusa reka bubareka niba abaturage nyine yumvise ngo umuntu ari Kigali cyakora koze kubigenje neza kuko abantu bose bo mwiganya baki bose ibyo se byo wabivamo nge sinumva rwose ibaze primaire ariko se ndibaza yaragiye atanga amakuru yanjye arashakisha shakisha nimero yanjye mpaka nguyeho eh abanye cyo niko bamera kandi n'ubutaje babarimo ariko ubikoze kwigenza neza bunde saza umugabo washatse wari we cyangwa yumva ngo uri Kigali gusa ntagaze ntagaze kuba ufite umugabo w'umusirikare eh byo ntagabize oya ubaturage cyo bihorera rwose ntago hano ari wanjye ari mu kazi ndamuhakaniye ndamubwiye ati reka ntago byashoboka ibyo ngibyo byashoboka nose reba mubyara wari hano haje nundi ubwo se byo urumva byashoboka eh yenda ro muri famiye birumvikana ariko nabwo ari ugusura gasubira yo eh ariko umuntu ngo mwariganye ngo ibiki nibiki gahumbwiri urugo rwacu no rwa rubaye ibiki eh umuntu wa sigeze mfitamo twiganye bandi ndamubwira ngo ya nta mwanya afite usaje birantangaje ngirango nzi ko abantu nk'aba ngaba bakibaho nzi ko umujyi wageze ahantu hose ntago urugo rw'umusirikare tubaho gutyo kandi wacu ajya nta kajagari kagomba kuhaba sibyo abantu nk'abo ngaba ugiye hagati aho ariko se hari ikintu kimaze kujya kinyobera ubu nimero ya mama wawe rwose ntungubu kandi ndamushaka cyane ariko se kubona umuriro hariya aba ari ikibazo